agasozi k'igitsina. Abakecuru batatu baratembereye baza kubona agasozi keza cyane. Uwa mbere ati kari agasozi wakampa. Wa kabiri ati wagakoresha iki? Wa gatatu ati wakampa njye nagahingaho imyumbati. Uwa mbere ati njye nakoreraho inka. Uwa kabiri ati muri abasazi njye nagateraho imboro nyinshi. Uwa gatatu aratanguranwa ati maze njye ngahera ku ya mbere nyicaraho nkarinda nzirangiza zose nzicarira. Uwa kabiri abatangiye kumukubita ati se wazicaraho waziteye ko kare kose utavuze ko arizo wateraho.